Niko wowe kutajya ukaraba mu maso, dore ngariya mazi nazacubanuka aribwo uzayakaraba. Ujya gukaraba ngaha uzajya uhakaraba, uzajya uhakaraba, uzajya uhakaraba neza amazi. Dore ngaho nayakweretse nk'ibyo bituriye gusa n'undi munsi ntuzongere. Karangiye nyine tereta. Ndatereta se hari umugore wampaye? Asanga kinatereta. Yewe ndatereta ariko nta mugore wampaye. Uratereta. Ndatereta nyine ariko ubyumve ko ariko nta mugore wampaye. Naramuguhaye. Uwuye? Wariya hirya kijya kirirwa kimutereta kimutesha umukwe. Wowe kuza kundeje umutwe ndi kumutereta njye mba nagutwaye. Ntabwo njya gutesha umutwe njyewe. Ntabwo njya kumutereta kikaza kumpagarara imbere n'ikibwa. We kuki unshungera se nanjye nihereye ndi kumutera. Toka. Wowe uraza ugasanga umuntu yihagarariye gutya ari kumwe n'umukobwa, cyangwa kikaza kikamushungera wajyana inyuma. Ubundi wowe wajya ureka kugomeza isebya abantu. Yewe kuki unyara kuburirira? Kanyara ico gaceza. Ari kuki watose cyane? Niyo se matosa ko nta gashosho wampaye urukumbazi. Ariko ni wowe ninye ndakaguha. Yewe ntabwo wambyaye, ntabwo uri Imana kugira ukambi. Imana yarambwiye ngo nkaguhe. Kandi se wowe udafite ubushobozi. Yego Imana yarabumpaye. Ye niba yarabuguhaye rero ntabwo waje gutyo urakanteraho. Naraje ndagakora neza ndakabumba nkagusiraho. Ndetse ko katanyara. Karanyara. Nubwo wagashyiriyeho ngo kazajye kanyara. Ese mwana umeze? Meze neza mwana. Ubwo se urumva ufite amahoro mu mubiri wawe? Ndayafite mwana. Mbese ko ndi kubona wabize ibyunzwe ubu ngubu uvuye? Mwana hari akazi nari ndimo mu rugo. Akahese? Mwana nari ndimo ndasukura mu nzu. Sha nta mugabo usukura ibintu. None se ko ari njye wenyine wagira ngo nkore. Wazazanye se umutanira ugufasha. Mwana nta bushobozi mfite. Sha urimbwa. Urimbwa koko. Urimbwa. Erega ntabwo ndi imbwa, Imana izampa ubushobozi. Izabuga ariko uve mu bubwa. Imana ibigufashemo uve mu bubwa. Uzareke kuba imbwa. N'ubundi yamaze kubimbwira. Gusukura mu rugo wari uri mu masengesho urindira ibiri byunzwe. Ngo yabikubwiriye. Kwizera kurarema. Yego ndabizi. Nanjye ejo bundi nagiye mu masengesho. Imana imbwira ko impaye indege. Ubwo nzayibona. Tegereza Mana uzayibona. Nshobora no kutayibona ariko ntabwo mbyizeye neza ko izayibona. Nshobora kuzayibona. Sibyo? Nanjye ejo bundi naragiye njya mu masengesho. Imana irambwira ngo igiye kumpa imodoka, n'ubu ntabwo ndayibona. Nanjye indege ejo bundi hashize amezi 3 narayibona ariko nzayibona. Hashize iminsi 3. Nanjye n'amezi 3 ashize ariko sinzi niba nzabibona. Uzayibona Mana itegereje. Ubwo nyine nza kuzayibona. Ndabyizeye Mana, kwizera birarema Mana. Nanjye reka nze mbyizere, nshobora no kuyibona. Reka nigende. Azi ko nsanze indege iparitse mu rugo iwanjye. Siko ari agatangaza. Sha azi ko Imana ejo yarambwiye ngo habura umunsi umwe. Umunsi umwe? None hageze. None Nanjye reka urayimpaye. ntegereze. Nawe ushobora Sawa, kubibona. tuzabonana ejo mana. Nageze mu rugo nsanga indege irahari. None se indege iri hehe? Ngiyi isuruzi ntayirimo, ahubwo ngwino gukurura uze tujyane.